Mu by'ukuri abantu benshi ntabwo bazi imikorere ya Google Map, akaba ariyo mpamvu tugiye kubereka Google Maps yo muri telefone ikora gute. So ino ni Isange Digital, kanda subscribe, kanda like kuri video zacu ukoreshe usangize ubumenyi abandi bose batandukanye. So ngiye gutangira nkwereka uburyo Google Map yo muri telefone ikora. Ndatangira mfungura ya Google Map. Iyo imaze gufunguka, ifunguka gutya. Barabanza mbere na mbere aho hari akamenyetso k'ubururu hano hagati, barakwereka ahantu wowe uherereye. Ni ukuvuga ino Google Map ushobora kuyikoresha mu buryo butandukanye. Reka dutangire tu exploringa ino side yo hejuru, hariho menu kuri ino navigation yaho. Yes, urabona barakwereka your presence. Your presence akenshi aba arimo ahantu ukunze kuba uri, hashobora kuba ahantu ukorera cyangwa se hakaba no mu rugo aho utuye. Nk'urugero ukanze your presence urabona ko barakwereka home, bakakwereka work, ariko bagiye bashobora kwereka n'ibindi bitandukanye wagiye usavinga. Nk'urugero iyo uje hano kuri saved urabona ko barakwerekamo favorites, places, when to go, places you want to go to, n'izindi nyinshi wagiye umarking as star. So ifite options nyinshi zikurikira hano, bakakwerekamo places waragiye followinga. So ino ni kuri ya navigation. Nyuma y'iyi navigation hari search. Ino search ni ahantu ushobora kwandika place runaka ushaka kureba ibyayo cyangwa se ushaka kumenya aho iherereye. Ushobora kudakoresha ino search yo kwandika isanzwe, ugakoresha search y'amajwi, aho ushobora kuyibwira uti wenda ndashaka kugera aha. Ushobora kureba kuri profile yawe ukareba account zirimo ari izihe. Nyuma y'ibyo ngibyo hari izindi menu ziri hano hasi zo kuexploringa, nazo tukamenya zimeze zite. Iyo uzamutse gutya bakwereka ibintu byinshi bitandukanye ushobora kubona hafi aho ngaha. Amaresitora ari hafi yanjye, ama coffee shop, amahoteli n'ibindi bikorwa cyangwa se bikurura abakerarugendo, ama attraction ya bintu nk'ibyo, ububari, amaparike, gas station zaba zihari, ibintu nk'ibyo. Urabona ko hano hari ibyo bagenda bansuggestinga bitewe bakurikije ahantu umerereye hano Kicukiro. So biriya tubivamo. Nyuma ya buto ya explore hari commute. Iyi commute nyine ni igihe ushaka nko kuvuga ati wenda ndashaka kujya ahantu aha n'aha, ukabanza ukareba noneho ukiga kuri iyo press inzira zijyayo, amasaha bigufata, ibintu nk'ibyo byose ukabanza ukabimenya mbere yuko ujyayo. Hari for you, ino option ya for you nayo bagenda bakwereka, nyine ni ukugusuggesting ahantu wakabaye waragiye. Urabona harimo amaresitora, uzamuye hano harimo ibintu byinshi bitandukanye, ariko akenshi hanini bari kunyereka amaresitora n'amahoteli. Hano baranyereka stade ya Kigali Arena, ibikorwa nyaburanga nabyo umuntu yasura byose bagenda bikora. Izindi features zikenewe cyane, hano nk'urugero hano nababwiye ko mperereye Kicukiro. Ndi kugerageza kuzuminga kugira ngo urebe ahantu. Nshobora kuvuga nti wenda ndashaka kugera mu mujyi, wenda mu mujyi ndashaka kugera mu mujyi kuri Serena Hotel cyangwa ya muri ziriya nce mu Kiyovu. Ushobora kwandika hano, ushobora gukoresha kariya ka opusiyo kangaha. Ino hari ahantu hari buto ikubwira ngo go. Ino go ni ikoresha nyine uvuga ahantu wenda ushaka kwerekeza ahantu runaka. Kuva tena ndashaka kwerekeza n'ikiraro ya press, barazana za press zitandukanye zinyerekana ngiye kujya, banyereke noneho ahantu iherereye. Hano barakwereka kilometero zirimo, ni kilometero 8, kilometero 200, kandi bakanakubwira iminota ushobora kuhakoresha mu gihe ugiyeyo. Nk'urugero hano bari kwerekana mu buryo bwo gutwara, niba ngiye kwitwara nkajya aho hantu nakoresha iminota 17, ariko nshobora kubabaza ndamutse neza bisi byamfata iminota 26, ndamutse ngiye n'amaguru byantwara isaha n'iminota 40 urebye. Nk'urugero ku muntu ukoresha uburyo bwa umuntu ufite imodoka ushaka kugera ahantu ukoresheje no Google Maps ifite GPS. Ni GPS ushobora gukanda start ugatangira option ya driving mode. Ni ukuvuga ahangaha iyo uri gukoresha nyine option ya driving mode
nuko bagenda bakwereka Head umuhanda south on urimo KG6, ya 58th Street toward KK uko 3rd Avenue. muvinga, niko bagenda banakubwira ahantu ho gukata, nimba ukata ibumoso, nimba ukata iburyo. Ubu ngubu nuko ndi kubikora nicaye hamwe, ariko mbaye nticaye hamwe ndi kugenda. Ino maka uri kubona hano ibigenda ukajya ubona nyine iragenda ikwereka ahantu ugeze muri uyu muhanda, wagera ho gukata igakata, bakanakubwira nabo ahantu ugomba gukata hariho, ugakurikira iyi nzira yose mpaka uhageze. Ntabwo wapfa kuyoba uyikoresheje kubera ko igenda ikwereka umuhanda ukugeza aha hantu. Wenda rimwe na rimwe ntabwo ujya ubona inzira, wenda inzira ntoya cyangwa se inzira za bugufi zigera ahantu, ikunze gufata imihanda minini, izo bakwita main roads. Niyo mpamvu iyo uyikurikije ikugezayo, nubwo wenda ushobora kunyura mu nzira ya kure, ariko ntabwo ushobora gupfa kuyoba. So ubwo nibwo buryo nashaka kubereka kuri Google Map, nibwo buryo nashaka kubasharinga. Kana subscribe kuri iyi channel, uzajya ubona amavideo menshi akwereka byinshi, uburyo bikorwamo, uburyo twagufasha. Ushobora kutubaza n'ikibazo cy'ikintu ku kintu wifuza kumenya, tukakigusobanurira. Gumye dukurikirane kandi usharinge video yacu. Urakoze cyane.